Hello ladies and gentlemen, uyu munsi none tubafitiye umutungo ugura amafaranga make cyane ku gipangu cyiza cyane. Ubu hano hose njya muri kuhabona, reka twinjire mbereke iyo nzu iyo ariyo, uraza gutungurwa. Hano ni mu murenge wa Mayange, akagari ni Akambyo, hano ni mu mudugudu wa Rugarama. Rero reka tugende, aba ni abaturanyi njya muri kubabona, reka mbatembereze murebe aho ariho. Ahantu rero ngiye kubereka ni ahantu heza cyane, wahakora business, hameze neza cyane, uraza gutungurwa, amafaranga ni make cyane. Twagiye rero, reka twihute kugira ngo aba ni abaturanyi bose, ngira ngo muriho muragenda mubabona, ngabo bose, dore abaturanyi aho ruguru, dore na hano hepfo uri kuhabona. Uyu ni umuhanda wanyuzamo ikinyabiziga cyawe ntaribi. Okay, dore ngaha rwose murimo muragenda muhabona. Hano ni ku Mitungo Deals, aho tubagezaho imitungo iba imeze neza cyane. Hanyuma nawe niba ufite ikibanza, ukaba ufite inzu ugurisha, waduhamagara kuri nimero ubona kuri screen. Ahubwo muze mbereke umutungo mbafite uyu munsi, ni sure deal. Twagiye. Yes, ngira ngo rero nk'uko muri kugenda mubibona, igipangu ndakeka twakigezeho ni iki ngiki. Uyu ni wo mutungo mbafitiye, iyi ni surprise y'umunsi. Yes, murabona yuko bimeze neza cyane. Urabona yuko imodoka rwose yawe inyuramo yisanzuye nta kibazo. Igipangu ni iki ngiki, uri kukibona. Ahubwo reka twinjire mbanze mbibire akabanga, muze mbereke rero. Hanyuma rero ahangaha nk'uko muri kuhabona twinjiye mu gipangu. Yes, muri kuhabona, izi ni annexe. Dore annexe ya mbere, ushaka wayikodesha ugashyiramo abantu bawe. Iyi ni annexe ya mbere. Yes, nk'uko urimo uragenda ubibona, hano wahaparika imodoka, ushaka wahita ushyiraho akandi kantu ako ariko kose kagiye gatandukanye. Iyi ni annexe ya kabiri, ngira ngo cameraman arimo arabikurikirana neza. Iyi ni annexe ya kabiri, iyi ni annexe ya gatatu. Yes, uri kwibona rero. Hanyuma rero inzu nyamukuru murabona yuko ari iyi ngiyi. Ayayayaya, dore ni ahantu hameze neza cyane. Ubwo uramutse ufite imodoka wayiparika hano nta kibazo yagira, hameze neza, ni hanini. Ngira ngo muri kubabona ko waparika imodoka zigera muri eshatu, wayihaparika nta kibazo. Dore inzu ngiyi, inzu nyamukuru. Ariko igitangaje, iyi nzu iherereye ku kibanza kinini, uraza gutungurwa nawe nikikwereka. Amafaranga yo ni make cyane, ntugire ikibazo. Ni ku Mitungo Deals, aho tubagezaho sure deal z'amafaranga make cyane. Twagiye rero, reka twinjire mu gikari. Okay, yes, urabona yuko kwinjira mu gikari uhanyura wisanzuye. Dore urabona yuko ibintu bimeze neza. Ahubwo reka twinjire mu gikari nyamukuru mbereke akantu k'ubwenge nawe utaruzi. Amafaranga ni make cyane. Hano ni mu karere ka Bugesera, umurenge wa Mayange, akagari ni Akambyo, hanyuma umudugudu ni wa Rugarama, ahantu hazwi nk'aho ari mu Kiyovu cy'abakire, murahazi cyane. Muze rero mbanze mabereke neza, mabatembereze. Ubutaka ni bunini, kuko igipangu kirahari, hagasabwaho n'ubundi butaka ngiye kubereka. Hanyuma nimero nizo ziri kuri screen, niba wumva yuko washora imitungo yawe mu mari zidahomba, ahangaha niho tubagezaho ibintu by'ubwenge. Kuba nyina yayigurisha amafaranga make, ibyo ntibatungure cyangwa ngo ubigireho ikibazo. Birashaka yuko umuntu yakenera amafaranga bitunguranye, niyo mpamvu rero nje kubagezaho uyu mutungo ugura amafaranga make cyane. Hanyuma rero igikari uri kukibona, dore inzu ni uku nguku ingana. Yes, urabona yuko ewa bereke hano ruguru, hereke hejuru hano yuko hameze neza cyane. Okay, twikomereze. Hanyuma muze mbereke na hano mu gikari, imbuga yo mu gikari imeze neza, nini cyane. Yes, murabona ko twahageze kabisa. Yes, murabona yuko inzu dore n'aha ngaho igarukira, sibyo? Igikoni ni iki ngiki, ariko ushaka hano, ngwino wereke aha ngaha, urabona yuko ari hanini cyane. Ushaka washyiraho iyindi nzu hano, washyiraho iyindi nzu ukayikuramo ibintu bigiye bitandukanye, umushinga ku bworozi n'iki, icyo ushaka cyose. Dore igikoni ngiki, dore imbuga, urabona yuko ari nini. Hanyuma uri umuntu ufite amafaranga ushaka gushoramo ibindi bikorwa, hano wahubaka izindi nzu. Uri kuhabona, ukaza ukagera ahangaha. Yes, ukaza ukagera ahangaha, urabona yuko ari imbuga nini. Iyi nzu iherereye mu mbuga nini, ifite ikibanza kinini. Aho igitangaje, ushobora kuba urimo wibwira ukagira ngo igipangu kirarangiye. Oya, ntabwo kirangiye, ahubwo n'inyuma hari ubundi butaka wakoramo utundi dushinga. Hanyuma muze naho mbabereke neza cyane. Okay, gakingura. Yes, urabona yuko noneho twinjiye noneho no mu bundi butaka busagukaho, naho nahiwe. Urabona yuko ari ahantu hanini, utekereje ahantu twaturutse hariya ruguru. Urabona yuko hano hateyemo imboga, abantu barya ibitoki, dore hano wahatera igitoki, wagira iki. Urabona yuko ari hanini. Ni ukuva aha ngaha ukaza rwose ukaza. Yes, ukaza ukagera ahangaha. Yego, urabona yuko ari ahantu hanini. Uyu mutungo nawe rero ntugucike. Urabona yuko ari ahantu hanini heza cyane. Yes, ni hanini kandi ni heza rwose, harera. Ushaka washyiramo utundi tuntu cyangwa ugashyiramo izindi nyubako niba ushaka gukora umushinga w'abapangayi. Hano ni ahantu bakodesha amafaranga. Hano ngira ngo chambre ni 9000, ni 9000, cameraman? Yes, 9000. Chambre n'ibigura 9000. Ubwo wumve next noneho hano hakoze agashinga k'amazu, cyangwa ukaba wahatera na kino gitoki ukakiharekera, nayo ni izindi nyungu z'umuryango. Hanyuma rero ngwino nkwereke akantu k'ubwenge utaruzi noneho kuri iyi nzu, hanyuma uraza gutungurwa. Amafaranga nkubwira ni make cyane, make cyane. Uhita uduhamagara kuri iyo nimero ya screen tukugezeho umutungo. Hano ni mu miturire, ntabwo ari mu buhinzi. Hano ni mu miturire, mu Kiyovu cy'abakire. Ni mu miturire, wahavugura, wahagira neza bitewe n'ubushobozi bwawe, ariko amafaranga ni make cyane. Yes. Ya, nk'uko urimo urayibona. Ubwo dusubiye hano ku irembo, nagira ngo muze mbabwire igiciro kugira ngo utaza gutungurwa. Yego, ni makeya, ariko ntagutungure, kuko hari ukuntu umuntu akenera amafaranga byihuse. Niyo mpamvu rero akeneye umuntu uri sérieux, mukaza mugakora mutation, ibintu bikarangira kwa noteri vuba vuba. Hanyuma rero muze mbibereke neza cyane. Urabona yuko ari ahantu hanini, ari ahantu hanini cyane. Ubwo twakwisubira ku irembo, cameraman aragenda abikora neza cyane, ngira ngo namwe murabona yuko ari umuntu udasanzwe. Hanyuma rero twisubirire ku irembo turebe ibyo ari byo. Twigarukiye ku irembo, urabona yuko rwose ari ahantu hanini, ni ahantu hanini rwose. Iyi nzu nawe ntigucike. Aya ma annexe, iki gikoni, ziriya mbuga na buriya butaka bundi hose nahiwe. Ahubwo igiciro ni amafaranga make cyane, kandi nawe biraza kugutungura. Yes, noneho ko rwose iyi ni inzu nyamukuru. Ni nini cyane, urabona ko ari nini, inzu ni nini cyane. Ubwo rero uramutse ufite umuryango mugari, ushaka gukora business y'abapangayi, urabona yuko hano ari ahantu h'agaciro. Ngira ngo wabonye abaturanyi, ngira ngo wababonye hari haruguru abaturanyi ukuntu hari ukuntu ugura inzu ahantu, ariko ugasanga niwe mukire uri aho hantu honyine. Urabona ko harimo n'abandi bakire bagenzi bawe niba ufite gahunda. Hanyuma rero igiciro cy'iyi nzu ni amafaranga make cyane, ni miliyoni 15. Oh, nizere yuko udatunguwe, ni miliyoni 15 gusa. Hanyuma ukatwandikira kuri iyo nimero ya 0798553602. Iyi ni Imitungo Deals, duhita tukwitaba tukaba twakugezaho uyu mutungo cyangwa tukakugezaho biherereye, nawe ukahigerera ukareba ibyo ari byo. Ni miliyoni 15 rero. Utwandike kuri iyo nimero uri kubona kuri screen, 0798553602. Imitungo Deals, tukugezaho imari zizewe zitari mu bibazo, kandi ahantu hari mu miturire hameze neza nk'aha ngaha. Ngira ngo wahabonye ukurikije ahantu twavuye hariya ruguru. Rero ndabakunda cyane. Hano ni kuri Imitungo Deals. Hanyuma rero kuri nimero wabonye, nimero uze kuduhamagara tukugezeho uyu mutungo. Hanyuma ubwo turavugana kuri WhatsApp, uri kuri WhatsApp cyangwa umpamagare kuri telefone. Rero reka tuze guhura mu kanya. Urabona yuko uyu ni umutungo umeze neza, nawe ntugucike. Wahaparika imodoka, wahaparika moto, icyo ari cyo cyose. Urabona yuko ikintu kimeze neza. Hanyuma ntucikwe rero, hano ni ku Mitungo Deals. Niba nawe witeguye, menya yuko ahantu umuntu atajya ahombera, umuntu washoye mu nyubako, umuntu washoye mu butaka, uwo muntu azigera ahomba, kabone n'ubwo ibintu byose byagenda bihinduka, ibiciro bikamanuka, ariko kandi inzu ntabwo zijya zihomba, ubutaka ntabwo buhomba. Hanyuma rero nawe ibikeho uyu mutungo, urabona yuko ari umutungo umeze neza cyane. Rero reka tuze guhura mu kanya tubagezaho n'izindi mari zigiye zitandukanye hano kuri Imitungo Deals. Ndabakunda cyane. Rero njye ni Clarisse Mutabazi nk'ibisanzwe. Yes.